reka ngushimire mwene data wo ukurikiye aya magambo tugiye kwiga, kandi ngusabire umugisha kugira ngo Imana y'amahoro, Imana y'ubuntu n'ukuri igushoboze gukurikirana iki cyigisho ndetse igushoboze no gushyira mu bikorwa icyo Imana idushakaho mu ijambo ryayo. Ndakuraritse rero kugira ngo muri aka kanya umwuka w'Imana abane nawe, kandi umwuka wandikishije ijambo reka abe ari nawe kubera umusobanuzi mukuru mu izina rya Yesu. Reka dusenge mbere yuko dutangira icyigisho. Data wa twese udukunda uri mu ijuru, Mana y'amahoro, Mana y'ubuntu n'ukuri, turagushimye muri kano kanya. Tugushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe, tugushimiye urukundo rwawe no kwihangana kwawe, tugushimiye ijambo ryawe wandikishije Data kugira ngo riduhindure kandi ritureme, ritweze, ndetse muri aka kanya tugiye kuryiga. Turakuraritse kugira ngo wowe waryandikishije unatubere umwigisha waryo, utubere umusobanuzi mukuru, kandi buri muntu wese ugiye gutegera amatwi iri jambo, ndetse Mwami Imana n'umutima we wose, ndakuraritse Data kugira ngo umushoboze kwakira ubutumwa bwiza, ndetse ubutumwa bumushoboza guhinduka no guhindukira. Nugaruka uzasanga umugabane mwinshi Mwami Imana w'abagiye batega amatwi ukuri kwawe, barakwiteguye tuzajyane nawe mu bwami bwawe. Nuko rero Uwiteka uduhe umugisha, utugire neza, kandi umwuka wawe wera atubere umuyobozi mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kurebera hamwe icyigisho gifite umutwe uvuga ngo ubutumwa bw'imbabazi. Muri kino cyigisho kivuga ngo ubutumwa bw'imbabazi, tugiye kureba icyo Imana ishaka ku muntu wese wavukiye kuri iyi si, mwene Adamu, kubera yuko icyaha cyangije umuntu ku rwego adashobora kucyikiza. Imana yateganije umuti, cyangwa se Imana yateganije ibyangombwa bishobora kugeza umuntu ku butungane bwayo, ari nacyo tugiye kurebera hamwe muri iki cyigisho. Reka turebere hamwe amagambo yanditswe muri Luka igice cya 24. Luka igice cya 24, amagambo meza nkunda cyane kandi nawe ukwiriye gukunda. Duhere ku murongo wa 44. Haravuga ngo, maze arababwira ati, aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri jye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati, niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye, bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo b'ibyo, dore ngiye kuboherereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Igihe Yesu yaragiye gusezera abigishwa be, yababwiye amagambo akomeye cyane yerekeranye n'ubutumwa bari bafiteho inshingano bagombaga gutanga. Ubwo butumwa bwari ubu ngo, kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose. Yesu abona abigishwa be bwa mbere amaze kuzuka, bari abigishwa batarabyakira ko yazutse. Muzi neza yuko igihe Yesu yari amaze gushyirwa mu gituro mu mva ya Yosefu, abigishwa baragiye bashya ubwoba. Bibukaga amagambo yavuzwe ngo, niba bagiriye batya igiti kikiri kibisi, nibigera ku giti cyumye bizacura iki? Maze bakagira ubwoba bakavuga bati, ahacu ntahahari. Ubwo abigishwa bari bari mu cyumba, ubundi bakaba bihishe, ntabwo biyumvagamo ibyo Yesu yababwiye uko bizasohora. Maze ku munsi wa gatatu Yesu arazuka. Bagenda bahererekanya inkuru bati yazutse. Ababonekera ibihe bitandukanye. Bibiliya ivuga yuko yababonekeye mu minsi 40 yose.
amarana nab'ibihe, akagenda akongera akababonekera. Bwa nyuma rero Yesu yarababwiye ati ibi niko byari bikwiriye gusohora nk'uko byanditswe muri Zaburi no mu mategeko ya Mose no mu bitabo by'abahanuzi, yuko Kristo akwiriye kubabazwa kandi akazuka, ndetse ngo abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Kandi arababwira ati kubabarirwa no kwihana ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose uhereye kuri Yerusalemu. Ati nimwe bagabo b'ibyo, ati kandi dore ngiye kuboherereza umufasha, cyangwa se ibyo data yasezeranyije. Igihe Yesu rero yari amaze gusezera abigishwa be, inshingano bari basigiwe yariye kwari ukubwiriza ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha ni ubutumwa bwagiye burenzwaho ibishingwe by'ibinyoma igihe kirekire. Abantu benshi ndetse itsinda rinini cyane ry'abatuye ku isi bizera inyigisho za gikristo, ariko kwihana no kubabarirwa ibyaha ntabwo babyizera, kuko uburyo babyizeramo ntabwo ari bwo buryo ijambo ry'Imana ribyemera. Niyo mpamvu tugiye kurebera hamwe ese ni uwuhe mucyo ijambo ry'Imana ritanga kuri iyi nyigisho yo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Reka dusome amagambo aboneka nanone muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 29. Bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari, aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uyu ni we navuze nti nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru, kuko yahozeho ntarabaho. Icyakora sinari imuzi, ariko kugira ngo yerekwe Abisirayeli nicyo cyatumye nza mbatirisha amazi. Uyu wavugwaga ni Yesu. Yaje aho Yohana ari, aravuga ati nguyu umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uyu mwana w'intama atwibutsa ibyakorwaga mu buturo bwera bwubatswe mu isezerano rya kera, aho ibitambo by'intama byatambwaga buri munsi ku bw'ibyaha, ndetse bikongera bikatujyana mu gihe Adamu yari amaze gucumura. Kuko mu itangiriro igihe Adamu yari amaze gucumura, Imana ikaza ikamusanga ikavuga iti Adamu, Adamu urihe? Adamu yari yamaze kwihisha, ndetse we n'umugore we ubwiza bw'Imana bwari bubambitse, bwari bwamaze kubakurwaho. Hanyuma Imana ibona bambaye ubusa, nabo bibonaga bambaye ubusa. Imana iramubaza ngo wakoze iki? Aho ni wariye kuri cya giti nakubujije? Kuvuga ngo wambaye ubusa, ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Ni by'ukuri koko umuntu wese iyo adafite Imana aba yambaye ubusa, kuko Kristo niwe gukiranuka kwacu, niwe mwambaro wacu. Imana rero yakoze igitangaza, igenera Adamu na Eva umwambaro ukozwe mu mpu. Reka dusome mu Itangiriro igice cya 3. Imana igenera Adamu na Eva umwambaro, umurongo wa 20. Uwo mugabo yita umugore we Eva, kuko ari we nyina w'abafite ubugingo bose. Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore w'imyambaro y'impu irayibambika. Ntabwo ushobora kuvuga ngo uruhu rw'itungo rwabonetse nta tungo ryapfuye. Imana yambitse uruhu Adamu, Imana yambitse uruhu Eva irukuye mu itungo ryari ritambwe. Niyo mpamvu iri ryo tungo rya mbere ryishwe kuva isi iremwe. Kandi iri tungo rimaze gutangwa rigakanwamo umwambaro uhisha ubwambure bw'aba bantu bombi bari bamaze kwambara ubusa kubw'igicumuro ndetse n'icyaha. Imana yateganije ko iyo ariyo gahunda igomba gukurikizwa mu bigendanye no kubabarirwa ibyaha. Murabizi neza yuko mu gice cya 4 havuga igitekerezo cya Kayini na Abeli. Mu Itangiriro igice cya 4 herekana Abeli ajya gutanga igitambo na Kayini ajya gutanga igitambo. Kayini yatanze igitambo kitemerwa kubera yuko cyari igitambo kitava amaraso. Abeli yatanze igitambo cyemerwa kubera ko yatanze igitambo kiva amaraso. Kandi ibi yarabizize, ndetse mukuru we amucura inkumba aramwica. Ariko iki gitambo nicyo yari gahunda y'Imana uhereye ku kuremwa kw'isi,
nk'uko Yohana yabonye Yesu akavuga ati nguyu umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Mu byahishuwe havuga yuko Yesu yitwa umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Igihe Abisirayeli bari bamaze guhinduka ubwoko Imana yitoranyirije, yabahaye gahunda n'ubundi ikurikirana n'iyahozeho yo gutamba ibitambo by'ibyaha. Ibyo bitambo bigatangwa ho impongano y'ibyaha byabo, kandi ibyo byose byasuraga Yesu Kristo uwagombaga kubabazwa, nk'uko abwira abigishwa be ngo uku niko byari byanditswe uhereye mu bitabo bya Mose, muri Zaburi no mu bitabo by'abahanuzi, ko Kristo akwiriye kubabazwa ndetse akagira ate, agapfa. Ikintu tubona ni uko Yesu yaje ari gahunda y'Imana uhereye kera kose. Ntabwo yaje ari impanuka, ntabwo ari ibintu byabayeho bitunguranye. Kandi Yesu kwitwa umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi, n'ubundi si uko za ntama zatambwaga arizo zakuragaho ibyaha, ahubwo zasuraga Yesu, nk'uko mu Baheburayo igice cya 9 n'icya 10 habivuga. Icyo gice cya 9 n'icya 10 cy'Abaheburayo cyerekana yuko ibitambo byose byasuraga Kristo, kandi Yesu amaze kuza ibyo bitambo agaciro kabyo kari karangiye, kuko icyari gifite agaciro yari we ubwe. Noneho rero arangije aravuga ati mumenye yuko umwana w'Imana yari akwiriye kubabazwa, yari akwiriye kugenzerezwa atya, nk'uko byanditswe mu mizingo y'abahanuzi, mu bitabo bya Mose ndetse no muri Zaburi. Hanyuma kandi aravuga ati kandi nanone ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha bukwiriye kubwirwa amahanga yose. Bivuze ngo uhereye kera kose mu kuremwa kw'isi, umuntu akimara gucumura, ubutumwa bw'imbabazi nibwo bwari ubutumwa bw'ibanze mu butumwa bwose Imana yabaga ifitiye abantu. Kuko ikintu Imana yifuza ku muntu kirenze ibindi byose ni ubwiyunge hagati ye nayo, binyuze muri Yesu Kristo watanzwe. Ntabwo umuntu ashobora kugira igikorwa cyiza yamurika imbere y'Imana ngo kimugenze uko yumva yamera imbere y'Imana. Nta n'igikorwa cyiza cyatuma umuntu aba intungane, ahubwo igikorwa cyose cyakorwa kigamije gutunganya umuntu gikozwe n'umuntu, abamarayika bacyamaganira kure bacyita ubugambanyi bugiriwe Kristo. Kuko Kristo wenyine niwe Imana yashyizeho. Petero yavuze ngo nta rindi zina munsi y'ijuru dushobora gukirizwamo. Uwo rero niwe butumwa bwiza kandi bw'imbabazi. Uwo niwe nkuru nziza, ya yindi abamarayika babwiye abashumba ngo uyu munsi tubazaniye inkuru nziza, uyu munsi tubazaniye ubutumwa bwiza bw'agakiza. Ubwo butumwa bwiza bwaravugaga ngo umwami yabavukiye, ni Yesu, kandi yavukiye i Betelehemu. Ubutumwa bwiza rero, cyangwa se ubutumwa bw'imbabazi, ni Kristo kumenyeshwa abantu, Kristo kumenyeshwa abatuye isi. Mu murimo we akiri hano ku isi, ibyo yakoze byose bihishura imbabazi n'urukundo Data wa twese afitiye ikiremwa muntu. Kubera yuko Satani akiri mu ijuru yari yarareze Imana yuko nta rukundo igira, ko yuzuye kwikubira, ko yuzuye kwikunda, ko yuzuye kwishyira, ko yuzuye kwishyira hejuru. Mbese Imana wavuga ngo yishyira hejuru? Oya, ahubwo Imana ishyizwe hejuru ndetse iri hejuru. Ariko Satani yambitse imico ye mibi Imana imbere y'abamarayika, bituma rero Imana yemera yuko inyomoza ibyo binyoma bya Satani binyuze mu murimo wa Yesu yakoreye hano ku isi. Igihe Yesu yazaga hano ku isi, abantu bose yakijije imyuka mibi, abantu bose yakijije indwara z'umubiri ndetse n'indwara z'imitekerereze, byashushanyaga igikorwa cy'imbabazi yifuza gukorera umuntu ku bijyanye n'icyaha. Niba umuntu yaramukijije kutumva, yagaragazaga ubushobozi afite bwo kuba yakiza umunyabyaha ubumuga bwo kutumva yatewe n'icyaha. Buri icyaha hari ibintu bibiri cyadukoreye. Icyaha cyaduteye kutumva, niyo twumvise twumva nabi. Yesu afite ubushobozi bwo gukiza umuntu kutumva. Umuntu wese Yesu yakijije ubuhumyi, yagaragazaga ko afite ubushobozi bwo gukiza umuntu ubuhumyi bwo mu bya mwuka.
umuntu wese Yesu yakijije ubumuga bw'ingingo yagaragazaga ubumuga icyaha cyaduteye uburyo ashobora kubudukiza. Ngiyi inkuru nziza, ngubwo ubutumwa bw'imbabazi. Yesu arangije aravuga ati kandi ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha bukwiriye kubwirwa amahanga yose uhereye i Yerusalemu. Uyu murimo wari ufitwe n'abigishwa bagombaga kuwamamaza bahereye i Yerusalemu, i Yudaya n'i Samariya ukageza ku mpera y'isi, kandi n'uyu munsi niwo murimo ugikomeje kubwirwa abantu nubwo abantu bakomeje kwinangira ko Imana yashyizeho umuntu umwe wenyine ushobora gukiza abantu ibyaha, ushobora gukiza abantu ububata bw'icyaha, kandi uwo muntu ni Yesu, nta wundi ubaho. Hari ikintu Yesu ashoboye. Yesu ashoboye kubabarira nk'uko tubibona muri Mariko igice cya 2, ubwo yakizaga umuntu wari uhetswe na 4. Baraje bamuzana bamwururutsa, bamunyuza mu gisenge. Ageze imbere ye yaramubwiye ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Maze abantu batangira kwibaza ngo bishoboka bite? Ninde ufite ubushobozi bwo kubabarira ibyaha atari Imana yonyine? Yesu amenya ibyo biburanya mu mitima, arababaza ngo icyoroshye ni iki? Ni ukubwira uyu muntu ngo ikorera uburiri bwawe ugende, cyangwa ni ukumubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe? Ahita anamubwira nanone ngo ikorera uburiri bwawe ugende. Yerekana ibikorwa bibiri, ko afite ubushobozi bwo kubabarira ibyaha kandi afite n'ubushobozi bwo gukiza. Buriya umuntu wese iyo yakoze ibyaha aba akeneye imbabazi z'Imana z'ibyo byaha, kandi nta nubwo wavuga ngo iyo yakoze ibyaha, kuko nta n'umwe utarakoze ibyaha. Bibiliya iravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Noneho rero umunyabyaha akeneye imbabazi z'Imana zimuhesha amahoro, zimuhesha kwiyunga n'Imana. Reka dusome mu Baroma igice cya 5 kugira ngo ubyumve neza. Abaroma igice cya 5 umurongo wa 1 haravuga ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Aya magambo agaragaza neza yuko ubwo twatsindishirijwe n'ubuntu kubwo kwizera dufite amahoro ku Mana. Iri jambo dufite amahoro ku Mana ryasobanuwe ngo dufitanye amahoro n'Imana. Kubw'icyaha umunyabyaha yacanye umubano n'Imana, kandi Imana ntabwo ishobora kumunezeza. Ibyo tubisoma mu Baroma igice cya 8 duhereye ku murongo wa 7. Ntabwo umunyabyaha ashobora kunezezwa n'iby'Imana, ntashobora kunezezwa na gahunda y'Imana, ntashobora kunezezwa n'amategeko y'Imana. Umva ukuntu havuga umurongo wa 5, Abaroma igice cya 8 umurongo wa 5. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, n'abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Umurongo wa 8, erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Umuntu wese wabyawe ku bwa kamere y'icyaha, nk'uko Dawidi abivuga ati mu byaha nimwo mama yambyariye, ntabwo ashobora kunezezwa n'amategeko y'Imana, ntashobora kunezezwa n'iby'Imana, ntashobora kunezererwa aho Imana iri cyangwa se aho iby'Imana bivugirwa. Ahubwo muri kamere ye yanga Imana, yanga amategeko yayo, kandi icyo nicyo cyitwa kamere y'icyaha. Noneho rero uyu muntu wanga Imana, ufite ubwanzi muri we bwo kwanga Imana n'ibyayo n'amategeko yayo, mu Baroma igice cya 5 havuze yuko noneho afite amahoro ku Mana niba yaratsindishirijwe n'Imana kubwo kwizera. Kandi uku kugira amahoro nibyo bisobanurwa ngo kugirana amahoro n'Imana. Ubwo dufitanye amahoro n'Imana noneho, kandi kugirana amahoro n'Imana bikomoka kuri bya byiringiro biboneka mu gice cya 8 cy'Abaroma kivuga ngo nuko rero none abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Kudacirwaho iteka ntabwo tubivukana, ahubwo ibyanditswe bivuga ngo iki? Abaroma igice cya 6 umurongo wa 23 hasobanura neza ibyacu uko bimeze. Haravuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu,
byumvikana yuko umuntu avuka ari umunyabyaha kandi ari uwo kurimbuka no gucirwaho iteka. Abanyabyaha batandukanwa n'Imana uhereye ku kuvuka kwabo. Nta muntu uvuka ari marayika, nta muntu uvuka ari mwiza ngo undi avuka ari mubi. Twese tubumbiwe mu bugome bw'icyaha, twese tubumbiwe mu bwanzi bwo kwanga Imana, ariko Imana ishimwe yashyizeho umuntu umwe ari we muhuza wacu nayo, nawe ni Yesu. Uwo niwe wenyine dukesha ubugingo, uwo niwe wenyine dukesha agakiza, uwo niwe wenyine dukesha ibyiringiro, uwo niwe wenyine dukesha kubaho ku iteka ryose. Nicyo gituma yavuze ngo kandi ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha bukwiriye kubwirwa amahanga yose. Kubera iki? Kubera yuko nta wundi ushobora kubabarira abantu ibyaha, ni Yesu. Yanabibwiye ba bantu ubwo yababwiraga ati mumenye rero yuko umwana w'umuntu afite ubutware bwo kubabarira abantu ibyaha byabo. Niba rero Yesu ari we wenyine ufite ububasha bwo kubabarira abantu ibyaha byabo, Yesu akaba ari ushobora kubahuza n'Imana, Yesu akaba ari ushobora kubaha imbabazi ndetse akabaha n'ubutungane, ashoboye ibintu bibiri bikomeye. Icya mbere, Yesu ashoboye kubabarira. Icya kabiri, Yesu ashoboye gukiza. Icyaha rero ntabwo gikeneye kubabarirwa gusa, ahubwo dukeneye no gukira ibikomere icyaha cyaduteye. Icyaha cyakomerekeje umuntu ku rwego imigenzereze ye, imyumvire ye, imitekerereze ye, ingingo ze zose cyarazangije. Ariko Yesu muri we harimo imbaraga zibabarira kandi zigakiza. Icyo gitangaza yakoreye uriya muntu dusoma muri Mariko igice cya 2 cyerekana yuko yamubabariye ibyaha kandi akanamukiza. Natwe uyu munsi dukeneye iki kintu, dukeneye kubabarirwa ibyaha kandi tugakizwa. Tugakizwa ikirere, tugakizwa iby'icyaha cyaduteje bibabaje kandi biteye agahinda Imana. Ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa rero ngo bukwiriye kubwirwa amahanga yose uhereye i Yerusalemu, kandi nitwe bagabo b'ibyo. Kuki yababwiye ngo nimwe bagabo b'ibyo? Nuko bagombaga kuba barasogongeye kuri icyo kintu cyiza Yesu akorera umunyabyaha cyo kumubabarira no kumukiza, maze bagahera aho batanga ubwo buhamya bwiza, nabo bagatangariza bari mu isi Yesu ukiza kandi ubabarira. None ikibazo, ubutumwa bw'imbabazi niba buzingiyemo kwihana no kubabarirwa ibyaha, kwihana ni iki? Tugiye kwifashisha amagambo atandukanye kugira ngo turebe kwihana icyo ari cyo. Kaduhere ku magambo yanditse muri kino gitabo Kugana Yesu. Kugana Yesu, igitabo cyiza cyane nkunda kandi kinezeza, gikunze gusomwa n'abantu benshi, ariko amagambo akirimo ntasobanuke. Reka turebe ku ipaje ya 26. Hari amagambo atangira avuga ngo mbese umuntu yatsindishirizwa n'Imana ati? Umunyabyaha yahinduka umukiranutsi ati? Ni ibibazo bibiri bikomeye. Ubundi ijambo gutsindishirizwa mu Cyongereza ryitwa justification cyangwa se kugirwa umwere, niko twabisobanura. Kugirwa umwere byashoboka biti? Umuntu yatsindishirizwa n'Imana ati? Ubarwaho ibyaha yahindurwa ate umwere? Iri jambo riza ari uko habayeho urubanza. Kubw'icyaha cyakavukire umunyabyaha afitanye urubanza n'Imana, kandi mu rubanza kugira ngo umuntu ahindurwe umwere hari ibisabwa. Mbese umuntu yatsindishirizwa n'Imana ati? Umunyabyaha yahinduka umukiranutsi ati? Ni ibibazo tugomba kwibaza kandi tukabonera igisubizo. Ndashimira Imana ko muri iki gitabo harimo ibisubizo bihagije kuri ibi bibazo. Igisubizo cya mbere kiravuga ngo Kristo niwe musubasha kutwuzuza n'Imana ngo twere. Ariko se niki cyatugeza kuri Kristo? Niba aya magambo agaragaza yuko Kristo ari we musa ubasha kutwuzuza n'Imana ngo twere, Imana ishimwe ko yatanze igisubizo cy'iki kibazo. Noneho rero ikibazo cyongera kubaza ngo none se niki cyatugeza kuri Kristo? Ndumva
aya magambo ameze nk'izina ry'iki gitabo ubwacyo ni intambwe zigera kuri Kristo. None se niki cyatugeza kuri Kristo? Umunyabyaha agatsindishirizwa akera, umunyabyaha akongera akiyunga n'Imana, byashoboka biti? Nanone kandi igisubizo kiratangwa. Abantu benshi bajya babaza ibyabo ku munsi wa Pentekote babajije ubwo bemezwaga ibyaha byabo bakarangurura bati tugire dute? Ijambo rya mbere Petero yabasubije niri ngo ni mwihane, nkuko byanditswe mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 28. Bidatinze yongera kubabwira ati ni mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe, nkuko biboneka mu byakozwe n'intumwa igice cya 3 umurongo wa 19. Aha rero turahabona ikintu gikomeye. Ikibazo cya mbere cyabajije ngo umuntu yatsindishirizwa n'Imana ate, umunyabyaha yahinduka umukiranutsi ati? Igisubizo kiratangwa ngo Kristo niwe musubasha kutwuzuza n'Imana ngo twere. Nanone kandi ikibazo kikongera kikabaza ngo none se niki cyatugeza kuri Kristo? Igisubizo nanone kirongera kiratangwa ngo abantu benshi bakunda kwibaza ibyabo ku munsi wa Pentekote babajije. Kibazo cyari iki ngo none tugire duti? None se twakora iki? None se twasanga dute Kristo? Igisubizo bahawe ni nacyo natwe uyu munsi wa none duhabwa, kiravuga ngo ni mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe. Ariko nanone muri iki gitabo bongera gufasha umuntu ushobora kwibaza, bakamubwira ngo none se kwihana ni iki? Imana rero ni nziza mu rukundo rwayo yafashije umunyabyaha kugeza ubwo nta kintu na kimwe ashobora kwitwaza ngo ibi ntabwo mbishoboye. Kwihana ni ukubabazwa n'ibyaha no kubicikaho, ariko nta wareka ibyaha atiyumvisemo ububi bwabyo. Kubicikaho byanikize ntibyatuma duhinduka by'ukuri. Urumva nanone aha hantu hari ikibazo. Umunyabyaha akeneye kwihana, kandi kwihana nanone ngo ntabwo byapfa gukorwa byanikize ngo bigire icyo bimarira ubikoze. Hano muri iki gitabo bahita bagaragaza urutonde rw'abantu bihannye byanikize kandi ntibyabagirira umumaro. Uwa mbere ni Farawo. Farawo yihannye ibyaha yabaga yakoze igihe icyago cyabaga kimurembeje. Mose yamubwira ati iki cyago kiraje, icyago kikaza. Farawo akamuhamagara ati ntakambirira Uwiteka nkize, noneho nanjye ndarekura Abisirayeli bagende. Icyago cyamara kugenda ati nabo mupfu nabi ikigoryi, ntabwo mbarekura. Icyago kikongera kikaza. Farawo agahamagara Mose ati mbabarira, noneho iri riba rya nyuma Abisirayeli baragenda, iki cyago nikigenda. Iyo cyamaraga kuhava Farawo yahitaga yisubira ati sinshobora kurekura aba bacakara. Kwihana kwe ntabwo yabaga gutewe no kuzinuka icyaha, yabaga gutewe n'ubwoba bw'ibihano by'Imana. Hano tubona urundi rugero rw'umuntu witwa Balamu. Igihe yarahamagawe na Baraki mwene Sipori ngo ajye kuvuma Abisirayeli, Imana yaramubwiye ati ntujyane n'abo bantu, kandi ubutumwa bwayo bwari busobanutse. Ariko Balamu kubera ko yashakaga inguzi n'ibihembo yari yagenewe, yagerageje kwinginga Imana ati waretse nkagenda. Maze kubwo guhendahenda kudafite icyo kumaze, Imana ibona yamara amajiti ngaho genda. Ariko nanone ntiyamutererana mu nzira iramusanga, maze indogobe ibona marayika. Marayika afashe inkota, indogobe igakebereza yajya hano, marayika akaba nawe arahagiye, ikajya mu rundi ruhande, marayika akaba arahaje. Igera ubwo imukuba ku mugunguzi, igera ubwo iryama arayikubita. Ariko indogobe igera ubwo ivuga, Balamu unkubitiye icyaka gatatu, sinsanzwe nguheka, sinsanzwe ngutwara, ntacyo wowe urimo kubona. Maze Balamu ahita ahumuka abona marayika, ubwoba buramwica arihana. Ariko uko kwihana ntiyaragutewe no kwanga icyaha cyamutwaye ingamira, yaratewe ubwoba ko marayika ashobora kumutsinda. Ntabwo yihannye rero by'ukuri. Undi muntu nanone uvugwa ahangaha ni umuntu witwa Yuda. Yuda igihe yari amaze kubona Yesu ageze mu maboko y'abagome, yaribwiraga yuko ari bukora igitangaza, wenda akabiyufura, maze ibihembo bye akagenda akabirya na Yesu agakomeza umurimo we. Yagiye kubona amaboko y'abanyabyaha baramufashe,
baramusumiye, baramuboshye, agera ubwo umutima umurya. Arirukanka abwira abatambyi ati nagambaniye amaraso y'utariho urubanza, ntabwo ibi bintu nakoze ari byo. Maze arangije abajugunyira ifeza zabo, hanyuma baramubwira bati biramaze. Ariko Yuda ntabwo yari yihanishijwe nuko yakoze icyaha nk'uko Petero byamugendekeye. Ubwo yarizwaga n'ijisho ry'urukundo rwa Yesu rimurebye igihe yari amaze kumwihakana gatatu. Yuda ikintu cyamubayeho yahise afata inzira, aragenda umutima umubuza amahoro, yibaza ahantu azatunguka mu maso ya Yesu, yibaza ahantu azatunguka mu maso y'abigishwa be bamaranye imyaka 3 yose ari we mubitsi wabo, yibaza ahantu azaba mu isi. Biramushobera ajya kwimanika. Kwihana nk'uku niwo mugabane munini ufitwe n'abantu benshi. Ariko muri iki gitabo hirya bavuga kwihana kwiza k'umugabo witwa Dawidi, nkuko tugusoma muri Zaburi ya 51. Dawidi yari amaze kumenya icyaha cye akimenyeshejwe n'umugaragu w'Imana Natani, yikoreye amaboko azamuka ikijyaruguru umusozi. Bibiliya ivuga neza ibyaha by'uburyo yabyeruye, nta kintu na kimwe yacikiye, ntabwo yabitewe n'ibihano by'Imana. Yaravuze ati ni wowe ubwawe nacumuyeho, dore Mana niko ndemwe, mu byaha nimwo mama yambyariye, ni wowe wenyine wankiza, ndakwinginze unyeze unyejeshe Ezobu kari akuhagiro bakoreshaga mu mihango y'ubutambyi. Abisirayeli bo babaga bakazi cyaneho ibisobanuro bikomeye cyane. Atunyeze unkure mu mutima ukomeye, usubizemo kunezezwa n'iby'agakiza kawe. Dawidi agaragaza umutima wo kumva anyotewe n'Imana. Ndetse muri Zaburi ya 42 haravuga ngo nk'uko imarakazi yahagizwa no gushaka imigezi Imana, niko umutima wanjye ukwifuza. Yagaragaje kumva akeneye Imana, yumva akeneye gusubizwa mu mutima mushya. Aravuga ati ndeme mu mutima wemera, unkomeresha umutima. Yumva umutima we wose awusutse imbere y'Imana, yifuza guhinduka. Agira nubwo avuga ati nuko utishimira ibitambo mba mbiguhaye, ariko Mana umutima ushima ni umutima umenetse, umutima ushenjaguritse. Mana uwo mutima ntuzawusuzugura. Yagaragaje uko ari, yumva akeneye kubabarirwa, kandi koko Dawidi Imana yaramubabariye. Muri ibi byose rero ijambo ry'Imana ritwereka yuko kubabarirwa no kwihana ari ibintu bibiri bigendana. Ntabwo kimwe cyabaho ngo ikindi gisigare. Ntabwo wababarirwa utihannye, kandi ntiwakwihana ngo we kubabarirwa. Niyo mpamvu Dawidi mu kwihana kwe yababariwe kandi abihamya neza. Muri Zaburi ya 32 aravuga ati hahirwa uwababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa, umutima we ntube mu buriganya. Hahirwa umuntu Uwiteka atabaraho gukiranirwa. Zaburi y'101 irashima akavuga ati mutima wanjye shima Imana, mwabindimo byose mwe nimuhimbaze Imana. Yagaragazaga yuko umutima we wongeye wahinduwe bushya, kandi wabaye umutima unezezwa n'iby'agakiza k'Imana. Akavuga ati nzahimbaza Uwiteka nyiriho iminsi yose, kuko agakiza ke kambereye ikamba. Dawidi yageze ubwo umutima unezezwa nuko Imana yamubabariye kandi yamuhinduye. None kwihana niba ari cyo cyonyine gishobora kutugeza kuri Kristo, we musi ushobora kutwuzuza n'Imana ngo twere tugahindurwa abatabarwaho gukiranirwa ndetse ababazweho kwera, kubw'urukundo rwe rwinshi Imana ikaba yaramusutseho umujinya wayo igihe yabambwaga ikaruvari kugira ngo adukize. Kwihana uyu munsi wa none kuki bitumvikana? Benshi barangwa no kwihana nk'uko twabonye kuri bariya abantu ba mbere, ariko kwihana ko kuzinuka icyaha no kureka icyaha ntabwo kukirangwa mu bantu benshi. Kwihana nk'uko, reka dusome ku ipaje ya 29 kugana Yesu, paje ya 29 hari amagambo avuga ngo kwihana nk'uko ubwacu ntitwabasha kugusohoza, kubonerwa muri Yesu gusa wazamuwe mu ijuru agaha abantu iyo mpano. Iyo niyo mpano Yesu atanga irenze izindi zose.
kwihana nk'uko ntabwo ubwacu twakwishoboza, tuguhabwa na Yesu wenyine wazamuwe mu ijuru akaba aha abantu iyo mpano. Mbese iyo mpano urayishaka? Mbese iyo mpano urayikeneye? Ndagira ngo ngutangarize yuko igihe Yesu yari amaze kubwira abigishwa be ngo kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose, abigishwa ba Yesu mu buzima bwabo uhereye ku munsi wa Pentekote nta kindi kintu bigishaga kirenze iki ngiki. Berereje Yesu, bavuga Yesu, buri gice cyose cy'ibyakozwe n'intumwa berereje Yesu. Inzandiko za Petero zerereje Yesu, Pawulo na Yakobo berereje Yesu, Yohana ukundwa yerereje Yesu, berereje Yesu. Baravuga bati nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze. Bavuga Yesu we wenyine ubonerwamo agakiza. Ndetse ku munsi wa Pentekote Yesu igihe yari amaze kubasukaho umwuka wera, Petero yaravuze ngo ku murongo wa 40, igice cya 2 ku murongo wa 40, aravuga ngo nuko akomeza kubahamiriza n'andi magambo menshi arabahugura ati mwikiza ab'iki gihe biyobagiza. Nuko abemeye amagambo ye barabatizwa, abongewe ku basanzwe kuri uwo munsi baba nk'ibihumbi 3. Ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha nibwo bwari ubutumwa bwabo. Igihe bakizaga cya kirema cyari ku irembo ryitwaga Ryiza, baragiye bamaze kumukiza abantu babata hagati, batangazwa n'ibitangaza bibaye. Baje bati yemwe bagabo b'Abayuda, mutangajwe n'iki? Ntabwo ibi ngibi ari twebwe tubikoze, ahubwo ni wa wundi Yesu wo babambye yarazutse, ubari mu ijuru, ni ukoze ibi. Niwe bererezaga gusa, niwe bavugaga gusa. Mumenye yuko ari nta rindi zina abantu bashobora gukirizwamo keretse Yesu wenyine. Niwe wenyine wari mu kanwa kabo. Bavuze Yesu nk'uko umusinzi ashobora kuvuga ikisi. Kugeza ubwo ubuzima bwabo bumvaga ari Yesu wenyine bashobora kuvuga. Nta yindi nshuti bagiraga, nta wundi muntu bagiraga bashobora kurata ngo bamuvuge ibigwi nka Yesu. Maze umurimo wabo Imana iwuha umugisha, Imana irawuhira kandi irawagura mu buryo bwose. Yesu igihe yari amaze gukora inshingano yo kubaha umwuka wera nk'uko yabisezeranye, n'uyu munsi wa none aracyahamagarira abantu kuvuga ubu butumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose. Kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa abo mu isi bose, aboroheje n'abakomeye. Kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa umuntu wese. Niyo mpamvu Yohana yanditse ubutumwa mu rwandiko rwa Yohana igice cya mbere, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere umurongo wa 8, haravuga ngo nituvuga yuko ari nta cyaha dufite tuba twishutse, ukuri kuba kutari muri twe. Ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Nituvuga yuko ari nta cyaha twakoze tuba tuyise umunyabinyoma kandi n'ijambo ryayo ntiriba riri muri twe. Ikintu duhamagarirwa uyu munsi wa none ni iki ngiki: nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa. None kwatura ni gute? Kwatura ni ukwerura. Mu Migani igice cya 28 umurongo wa 13 umunyamigani yarabivuze ngo uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura akabireka azababarirwa. Kwatura ni ukwerura. Ni nacyo Dawidi yavuze. Yeruye ibyaha bye byose abigaragaza nk'uko biri. Ezekiel 33 umurongo wa 15 nacyo ni igice gisobanura neza uburyo tugomba kwatura ibyaha byacu. Haravuga ngo umunyabyaha nagarura ibyo yahaweho ingwate, akagarura ibyo yibye, akagendera mu mategeko ahesha ubugingo, ntakore ibibi, kubaho azabaho ntabwo azapfa. Mubare w'igice cya 5 umurongo wa 5 nanone mugaragu w'Imana Mose yatwandikiye ubutumwa busa n'ubu. Abarewe igice cya 5 umurongo wa 5 haravuga ngo kandi niyimenyaho urubanza rwa kimwe cyo muri ibyo yatura icyaha cye, azanira Uwiteka igitambo cye cyo gukuraho urubanza rw'icyaha yakoze, cy'umwagazi wo mu mukumbi w'umwana w'intama cyangwa w'iheneho igitambo gitambirwa ibyaha.
umutambyi amuhongerere impongano y'icyaha yakoze. Uyu munsi wa none ntabwo dukeneye ibitambo by'intama, ntabwo dukeneye ibitambo by'ihene, ariko uwimenyaho icyaha wese akatura icyo cyaha nasange Yesu niyo yo kwizerwa, ikiranukira kutubabarira no kutwezaho gukiranirwa kwacu kose. Muri uyu mwanya rero ni amahirwe yacu gusobanukirwa yuko nta cyiza na kimwe, nta gikorwa na kimwe, nta muntu n'uyu n'umwe ushobora kwikiza cyangwa ngo yihindure nk'uko ingwe itahindura ubugondo bwayo, nk'uko umuntu atakwihindura uruhu rwe. Bajya babigerageza bamwe bakiteka ngo babe abazungu, ariko ntibishoboka yuko aba we. Bityo rero ni nako natwe tudashobora kwikiza keretse umwe wenyine, Yesu Kristo wamanitswe. Yesu Kristo wamanitswe niwe ushobora kudukiza. Icyo dushobora gukora rero kiroroshye cyane, ni ikintu cyoroshye kuri buri wese, ni ukwemera ibyaha byawe maze ukabyatura uko biri imbere y'Imana, kandi ukizera ko amaraso ya Yesu ashobora kugukiza, ukizera ko amaraso ya Yesu ashobora kuguhindura, kandi amaraso ya Yesu ubwo ashobora kubabarira umuntu ibyaha ndetse akamukiza n'icyo icyaha cyamukoreye. Ni amahirwe yawe gusanga Yesu ubu nonaha, sejo cyangwa ubutaha, ahubwo ubu nonaha ukamwerurira ukuri, ukamwaturira ukuri wifuza ko akuboneza. Ushobora kuvuga nka Dawidi uti undememo umutima mushya, kuko nawe yabisezeranye azabikora. Imana ihabwa icyubahiro. Ezekiel 36 hari isezerano nifuza kugusangiza kugira ngo nawe wumve ko Imana ibyo yasezeranye ibikora, ari Imana itabeshya. Ezekiel 36:25, nzabanyanyagizaho amazi meza maze muzatungana, nzabakuraho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose, nzabaha n'umutima mushya mbashyiremo umwuka mushya, nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima woroshye. Imana ihabwa icyubahiro. Ibi ni ibintu byiza cyane Imana yasezeranyije kudukorera. Yifuza kuduha umwuka wayo, ikatunyanyagizaho amazi tugatungana, ikaduha n'umutima mushya, ikaduha n'umwuka mushya, maze ubugingo bwacu bukabonera agakiza imbere yayo. Ntabwo byoroshye cyane kubigeraho ku bwacu, ariko ku Mana biroroshye cyane. Ni nk'ako kanya, kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, nume mugendera mu mateka yanjye, mugakomeza n'amategeko yanjye mukayasohoza. Imana ubwayo iravuze ngo ntume. Niyo yonyine yashobora gutuma haba ubwiyunge hagati yacu n'Imana, tugasohoza kandi tugakora ibyo idusaba. Ntabwo ari kubw'umuhati no kubw'ubwenge no kubw'imbaraga. Reka Yesaya 64:5 hatwereka yuko ibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwambagara bwuzuye ibizinga. Nta kintu dushobora gukora cyiza cyaduhindura abantu Imana yishimira, ahubwo yo ubwayo iravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe, abo bose barembejwe n'ibyaha, abo bose bananijwe n'imitwaro y'ibyaha, muze munsange mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho kuko noroheje mu mutima kandi nkaba ndi umugwaneza, namwe nzabaha uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkurikira no kunkorera bitaruhije. Imana idufashe kandi tugirire neza, kugira ngo umuntu wese muri twe imuhe gufata icyemezo cyiza, kandi imuhe kumasha, imuhe gusanga Yesu no kumugira inshuti ye no kumuhindura umuhuza we n'Imana. Ntabwo ari wowe umuhindura, ahubwo ubwe niwe. Wowe icyo bigusaba ni ukubyizera ko ari we muhuza wawe n'Imana. Uwiteka agufashe kandi akugirire neza uyu munsi, agushoboze kugendera mu nzira ze, agushoboze kumusanga kuko ari cyo cyifuzo cye, aguhe amasezerano yose yasezeranye, kuko avuga ati ngwino tujye inama, naho ibyaha byawe byatukura tukutuku, naho byatukura nk'umuhemba, ndabyeza byere bise n'urubura. Uwo ni wo mugambi w'Imana, kandi yifuza kugeza umuntu wese aho ngaho mu izina rya Yesu. Reka rero mbere yuko dusoza iki cyigisho n'ubundi nkuko twatangiye dusenga, n'ubundi twicishe bugufi dusenge. Uri Imana nziza, Data wa twese udukunda, turagushimye cyane. Tugushimiye imbabazi zawe zibonerwa muri Yesu Kristo.
izo wasezeranyije abanyabyaha bose bagusanga baciye bugufi kandi bihana. Tubonye ko kwihana ari ukubabazwa n'ibyaha no kubicikaho. Tubonye urugero rwiza rw'umugaragu wawe Dawidi. Ubwo rero Mana waramubabariye kandi wamugiriye neza. Twarabibonye, ijambo rye rirabyerekana. Natwe turaje turasaba imbabazi z'ibicumuro byacu byose. Twarakiraniwe Data, twakoze ibyangwa n'amaso yawe, twagendeye kure y'ubushake bwawe. Muri twebwe twifitemo ubwanzi bukomeye bwo kwanga ibyawe. Turagusaba ngo uduhindure, uduhe wa mutima mwiza, wa mutima mushya, udusukemo umwuka wawe, kandi Data mwiza udushoboze kwakira iyo mpano kugira ngo utureme nk'uko ubushake bwawe buri. Amahoro yawe abane natwe kandi atugirire iby'imbabazi zawe zigirira abagusanga, kandi umuntu wese ufashe icyemezo cyo kugusanga ku bw'iki cyigisho umuhe umugisha ndetse umuhe gukomerera imbere yawe mu izina rya Yesu. Amen.